Muhungu wanjye Samu. Uraho neza Randiro. Waramutse. Waramutse neza. Nanjye iwanjye twaramutse. Waramukanye amahoro se? Sha nabonye Imana ikingura da. Uzajya akanyamuneza ni amahoro. Ni amahoro rwose muhungu wanjye, se kuzi ko ntacyo dupfa. Nubwo duserera regura umwana wanjye. Icara aho ngaho. Intebe z'abasoreza ntazo. Urakennye nkanjye. Nubwo uri umwana wanjye ariko nawe urakennye da. Hanyuma se uzanye akanyamuneza muri iki gitondo. Sinshaka kubona umunota. Ariko urabona bigiye kugwa da. Uyu ni umureko, uriya ni umureko. Ariko nawe uzashaka uburyo uzashaka insinga bafatanye no hejuru kugira ngo nyine bimere neza. Ahubwo ntabwo mwazi. Urabona dufite n'ikibazo cy'itara ryo hanze. Umva rero ikintu kinzanye umuhungu wanjye. Gusa wagira ngo urwaye mu buryo. Ngerageza nabiyishe mwana. Nzarira kwisha. Nyine. Ibyo by'inzara byo buretse kubivuga nyine urumva twebwe turarira amandazi tukazindukira ku muruza. Nubundi ndabizi ingaragu sika ariko mubayeho. Mbwira ibyo wari ushaka kumbwira, ndabona uzindukanye akanyamuneza wenda ufite inkuru nziza. Urabona rero ndabona ukwezi kugiye kurangira. Ikibazo cyawe ubu. Hoye, ntuzi gutangira kuraka. Ukwezi kugiye kurangira. Ni abaturanyi b'iwawe. Aba bantu nabo ni abagome. Twikomereze. Ukwezi kugiye kurangira. Kandi nyine nibura nk'ibihumbi 2 wumva kugira ngo tubone ibyo kurya uyu munsi. Wowe uragenda uyama gake gake, niyo wampa 500 none ejo ukaba 500 gake gake kugira ngo ndebe uko ndya muri abana bo. Dufite inzara muhungu wanjye dore byakoze gusetsa. Gusetsa wasetsa n'uvuye guta nyina wowe. Ayanyimye se? Ntabwo nayakwima uri inshuti yanjye ariko ikibazo cyawe ubwo ejo nuza. Ejo ntabwo nzagaruka bine. Ejo nugaruka uzavuga ati ntayo naguhaye kandi nayaguhaye. Amanyimana so ntayafite ni 100 imbere n'inyuma. Landirodi nta kintu nakwimura inshuti yanjye magara. Ntacyo none n'agato kava kwiguye nyabuze. Nande yagura umunyu nta kibazo. Ariko muhungu wanjye wikubita agashyi. Umva nkubwire, umbaze. Ntabwo turwaye amibe. Ni bya resitora wirirwamo. Ese shagira ngo nayigiyemo. Mungu. Nubwo duhora dushwana ariko uyu munsi nkore. Akanyamuneza wari uzanye nangize ngo ni ibindi. Aya nta kibazo urakoze. Yewe. Urabeho. Ariko. Umeze nk'umushumba. Ariko aya nta kintu ndengeje. Ujye witonda. Nta kintu ndengeje wowe. Ujye witonda. Ni ukuri kw'Imana. Ni ukuri kw'Imana nta kintu ndengeje. Koreka nigendere. Nta kintu ndengeje. Urabehoye. Sigaye byo nk'akagorobe katuri ibagiro sha. Umva. Wakaburi giri uri kunuka. Akayiki. Ayo nta rimwe uzagenda tutatunganye. Niko wakaburi giri uri kunuka ushaka iki? Dore none nazindutse neza. Ntungure mu mavuta. Ku 100 ryanjye. Sha, Landiro.